Umpoye iki mawe, umpoye iki mawe, mubyeyi wambyaye, ko ntaciye inyamba amabere cyangwa ngo ndandure inzuzi zawe, yemwe habe no kumena igisabo? Mawe, ko ntanacanye injishi ikujishe, none umpoye iki mubyeyi? Umpoye iki ko untaye uku nguku, ukanziguruka nk'utaranyibarutse, ukandekana intimba intimbagura, ukandeba mbwenu nk'uko nguko, kandi atari ko nari narakubwiwe? Kuva kera ubwo navukaga nasanze izina ryawe ari ubukombe, inkuru zawe ntaho zitavugwa ku isi, ko ari wowe mubyeyi wigirwaho ibyiza, ko ari wowe urera imfubyi zikanyurwa zose, ndetse abatagira epfo na ruguru ukabacumbikira. None umpoye iki ko ndetse waranyibarutse? Nasomye ibitabo byinshi bikuvugaho ubutwari, numvishe amaradiyo kenshi agutaka ubushongore, ndeba televiziyo nyinshi zivuga kuri ikirangirire, wavuzweho ibigwi kenshi bihuruza n'abanyamahanga ngo barebe udushya uhanga twakugize igihangange, ngo barebe koko ubwo buhanga nimba ari ubwa gihanga. None umpoye iki mubyeyi, ko nzi ko ari wowe wambyaye? Umuhoye iki gituma ukamira abandi njya ayanjye ukayabikira? Umuhoye iki gituma uheka abandi njya umujisho ukawujishura? Umuhoye iki gituma ubavomera ayanjye ukayamena ntayanyoye? Umuhoye iki gituma unyaga izo utarangabira nk'aho nigometse? Ni iki gituma unkura amata mu kanwa, ukampaza intimba intimbagura? Ca inkoni zamba ureke kunzambya za, wibuke ko ndi uwawe, umpaze nshire urusonzo. Were gufatanya n'abanzi ngo umbunze iyi mihanda, ahubwo unkize ibi bihanda bimpanda mbashe kugoheka, mbona aho mpera nkurata ubutwari wihariye. Nkurata usugire usagambe n'imahanga, iyo uzaza gusebya nzamubwira isura igukwiye. Ariko shenge unkamire nere kurwara ubworo, abanzi ndi mutemba nshyushyu mutakwa araba, batambona ndi muberavu mutakwa byavu. Nkamira mawe nk'uko ukamira bariya, maze nanjye ngushimire umukamo mwiza. Nkamira shenge ntashengurwa n'iyi ntimba. Nkamira mawe, nkamira mubyeyi mbyuke nkurata. Nkamira windamiza amazi kandi winikije inyambo, na hato utazitwa ikigwari ugataramwa aho gutaramirwa. Nkamira shenge umare ubu bworo buntera ubwoba, na hato ntapfana urusonzo kandi ugwije umutungo. Nkamira nsindiye imanga intereza impinga n'iyi misozi. Urampaza umutsima n'amata, urampaza umutsima n'amata ntaramatana n'ikirago. Unyimane mawe, ungirire ikigongwe cya kibyeyi, maze mporane isheja n'imbare yawe aho ngenda hose. Nkamira umpaze nshire ubu bworo bungize mayibobo, maze nkutaramire abasizi twataramiye mu rukari, nkuvuge uko nagusanze mburizemo ya migambi y'ababi. Nkamira nkuhunde ijabo n'isheja ibi bigukwiye, undinde abagome badashaka ko nasamura, bashaka ngo bambone nsama imisige mu bimoteri, kandi ari njye moteri izakugeza kuri byinshi. Cyo nkamira ndebe ko nanjye namira inshyushyu. Umusizi Murenzi Sixbert.